niyo nyamaswa nini kurusha indi yose yigeze kubaho ku isi. Ese koko yaba yarakomotse ku mbwa nk'uko bikunze kuvugwa? Mu mwaka w'1868 umuntu wari uri mu bwato yarebaga inyanja ituje mu mwijima w'amazi, abona ikintu kinini cyane kinyeganyeza. Hanyuma ikiremwa kinini cyasohotse mu mazi kirahumeka. Mu guhumeka kwacyo amazi yiteye hejuru, bimera nk'aho ari umunara uri mu nyanja. Uwo muntu wari uri mu mazi icyo gihe ashobora kuba yaribajije ikibazo kimwe gusa: iki kintu ni igiki? Kuko iyo nyamaswa yari imbere ye ntiyari inzovu, ntiyari shake, ntiyari inyamaswa yo mu bwoko bwa dinozore, ahubwo yari inyamaswa nini kurusha izindi zose zigeze kubaho kuri iyi si. Blue whale. Nimutekereze iki kintu: inyamaswa ishobora kugera kuri metero 30 z'uburebure, uburemere bwayo bushobora kugera hejuru ya toni 100, naho umutima wayo wo ushobora kugera ku buremere bungana n'ibiro by'abantu babiri bakuze cyane. Ururimi rwayo rugapima uburemere bungana n'ubw'inzovu nkuru, kandi mu kanwa kayo hakinjiramo amazi menshi cyane mu gihe iri gufata ifunguro. Ariko ikintu gitangaje kurusha ibindi ni iki: iki kiremwa kinini cyane gitungwa n'udukoko duto cyane. Ifunguro ryayo ry'ingenzi ni udukoko duto cyane twitwa krill. None se ni gute inyamaswa nini cyane kurusha indi yose yabayeho ku isi ishobora kubeshwaho n'udukoko duto? Kuki yakomotse ku nyamaswa zagendaga ku butaka? Ese koko yabikomoka ku mbwa? Kandi ni gute umuntu yabaye umwanzi wayo w'ingenzi kurusha izindi nyamaswa? Muri iyi nkuru turareba uburyo Blue whale yabaye ikiremwa kinini kurusha ibindi byose tuzi, kandi ukuri kuri iyi nyamaswa kurarushaho gutangaza benshi. Blue whale niyo nyamaswa nini kurusha izindi zose zigeze kubaho ku isi. Izina ryayo ry'ubumenyi ni Balaenoptera musculus. Ni umwe mu muryango wa baleine whales. Uyu muryango ntukoresha amenyo mu gufata ifunguro, ahubwo ukoresha utuntu duto tumeze nk'utubaho twihariye twitwa baleine plates, tuyifasha gufata udukoko duto duto two mu nyanja. Kandi nubwo yitwa Blue whale niba ifite ibara ry'ubururu nk'uko wabitekereza, ahubwo uruhu rwayo rukunda kugaragara nk'uruvange rw'umukara n'ubururu bwijimye. Ariko izuba iyo rikubise ku mubiri wayo mu mazi ihinduka nk'ifite ubururu bwinshi. Aha rero niho izina ryayo ryakomotse. Ubunini bwayo buratangaje. Blue whale ino ishobora kureshya na metero 7 kugera ku 10, ariko ikuze ishobora kugera kuri metero 30 cyangwa se kurenzaho. Aha kandi biterwa n'igitsina cyayo naho yapimiwe. Muri make ni nk'inzu y'amagorofa 9 iteretse ku butaka, kandi uburemere bwayo bushobora kurenga toni 100. Zimwe muri zo zishobora gupima toni nyinshi cyane. Tekereza inzovu zirenga 30 ziteranyije, cyangwa bisi 3 zuzuye abantu. Hanyuma ibyo byose ukabihindura inyamaswa imwe gusa: Blue whale. Umutima wayo nawo ni ikintu gitangaje cyane. Umutima wa Blue whale ni umwe mu mitima minini cyane yabonetse ku nyamaswa. Umutima wayo gusa ushobora gupima ibiri 180 kugera kuri 210. Iyo yibize mu mazi, umutima wayo ushobora kugabanya umuvuduko wo gutera cyane, ukaba watera 2 mu munota. Ariko iyo izamutse cyangwa iri kugenda bisanzwe, umutima wayo wongera gutera vuba. Ururimi rwayo narwo rushobora kuremera toni nyinshi, kuko ruba rufite uburemere bungana n'ubw'inzovu ikuze. Ni rumwe mu ndimi nini cyane ziri mu mibiri y'inyamaswa. Ariko nanone hari ikindi kibazo: inyamaswa iremera toni zirenga 100 itungwa n'iki? Igisubizo ni krill. Krill ni udukoko duto two mu nyanja. Mu nyanja krill zishobora guteranira hamwe ari ibihumbi byinshi, kandi aho ziri Blue whale irazihiga. Iyo igeze aho ziri ifungura umunwa zikinjiranamo n'amazi, igasohora amazi, maze zo ikazimira. Mu gihe cyo gushaka ibiryo, Blue whale ishobora kurya toni ziri hagati y'3 n'5 ku munsi umwe gusa. Izo zikaba miliyoni nyinshi z'utwo dukoko. Utu dukoko dufasha inyamaswa gukomeza gukura no kugira imbaraga. Imbogamizi iraha nuko tuno dukoko tutaboneka mu mazi hose. Ibi bisaba Blue whale gukora ingendo zirenga ibihumbi by'ibirometero mu mwaka ishakisha tuno dukoko. Kandi izi ngendo si ukugenda gusa, ahubwo no guhiga ibiryo, kororoka, kubyara no kurinda abana bayo. Iyi nyamaswa nini kurusha izindi zose ikomeza ubuhigi bwayo binyuze mu ngendo ndende ikora. Ariko se ubundi Blue whale yakomotse he? Kuki yabaye inyamaswa yo mu nyanja, nyamara abasokuruza bayo ba kera bakaba baragenderaga ku butaka? Hafi miliyoni 50 z'imyaka ishize, abakurambere ba baleine ntibari baleine nk'izo tuzi uyu munsi. Bari inyamaswa zifite amaguru, zabaga hafi y'inzuzi n'inyanja, zashoboraga kugendera ku butaka ariko zikanoga mu mazi. Mu gihe zatangiye kumara igihe kinini mu mazi, amaguru yazo y'inyuma yatangiye kugabanuka, amaboko yazo yo ahinduka amababa yo koga, kandi amazuru yazo nayo atangira guhinduka. Nyuma y'imyaka miliyoni nyinshi, abakomoka kuri izo nyamaswa batangiye kumara ubuzima bwabo bwose mu mazi, n'izuru ryimukira hejuru ku mutwe riba Blue whale. Biragoye kwemera ko Blue whale ikomoka ku mvubu, ariko imvubu na baleine bifitanye isano y'ubwoko bihuriyeho. Ni nk'abantu babiri bafite umusekuruza umwe, ntibivuze ko umwe yakomotse ku wundi. Ariko niba Blue whale imara ubuzima bwayo bwose mu mazi, ni gute ibyara umwana wayo avuka ate? Kandi kuki umwana wayo akura vuba cyane? Igisubizo ni inkuru y'ubuzima itangaje. Blue whale
irororoka kandi ikabyara umwana umwe kenshi, nubwo ishobora kubyara babiri ariko ibi ntibikunda kubaho. Itwita umwana umwe, umwana wayo akavuka afite uburebure bwa metero hafi 7 kandi akaba aremereye toni nyinshi. Tekereza umwana uvutse uyu munsi akaba aremereye kurusha zimwe mu modoka nyinshi, ariko igitangaje kurusha ubunini bw'umwana ni uko akura vuba. Mu minsi ya mbere y'ubuzima aba atunzwe n'amata ya nyina. Aya mata akaba afite ibinure byinshi cyane. Uyu mwana uba uvutse ashobora kwiyongera hafi kilogarama 90 ku munsi, kandi mu gihe kingana n'amezi make aba yaramaze kwiyongera mu buremere cyane. Nyina niwe umwigisha koga, niwe umufasha kumenya gusohora no gufata umwuka, niwe umurinda kandi niwe umuyobora mu ntangiriro z'ubuzima bwe. Blue Whale akenshi iba yonyine, nta muryango uhoraho igira nk'uw'intare cyangwa se inzovu. Inkuru ishobora kugenda yonyine, ariko nyina n'umwana wayo bashobora kumarana igihe kinini bari hamwe kugira ngo nyina arinde umwana inyamaswa z'inkazi ziba mu nyanja nka orcas. Orcas zikaba ziri mu nyamaswa zitinyitse cyane mu nyanja. Izi nyamaswa Blue Whales zifite uko zitumanaho mu nyanja mu gukora urusaku rufite imbaraga kandi rukomeye cyane. Urusaku rwazo rushobora kugera kuri decibel 188, mu gihe urusaku rw'indege ruba ruri hagati ya decibel 130 kugera ku 140. Urusaku rw'umuntu rwo ruba ruri hagati ya decibel 60 na 90. Ayo majwi ya Blue Whale ashobora kugenda akagera kure cyane mu mazi, niyo mpamvu zishobora gutumanaho nubwo zidakunda kubonana kenshi. Reka tugaruke kuri orcas. Orcas bakunze kuyita killer whale. Ikunda kubangamira abana ba Blue Whale kubera ko bataba bari bwamenye ubwenge no kwirwanaho. Killer whale cyangwa se orcas ni imwe mu nyamaswa zo mu nyanja zishobora gutera ubwoba cyane Blue Whale. Akenshi zibanda ku bana ba Blue Whale n'izindi nyamaswa zidakomeye cyangwa se zidafite ingufu mu nyanja. Orcas zikoresha ubwenge n'imikoranire yazo mu gufata umuhigo. Zikunda kugerageza gutandukanya Blue Whale nkuru n'umwana wayo kugira ngo zibone uko zicakira umwana wayo zimugira ifunguro. Ariko Whale nkuru ikabibamba kuko ihoza ijisho ku mwana wayo. Ishobora kwirwanaho n'imbaraga zayo zose, irwana no ku mwana wayo. Ariko nubwo orcas ziteje ikibazo Blue Whales, umuhigi wa Whales mukuru akaba n'umwanzi wazo ni umuntu. Amateka atwereka ko abantu bazengereje Blue Whales kurusha izindi nyamaswa zose zibaho. Mu ntangiriro y'ikinyejana cya 20, ubuhigi bwa barene bwariyongereye cyane. Abantu bazihigaga kugira ngo bazikuremo amavuta, inyama n'ibindi bikomoka ku mibiri yazo. Blue Whale nubwo ari nini cyane, ariko ntishobora gutoroka ubuhigi bw'abantu n'amato kuko bakoresha tekinolojiya bakazicakira mu kanya nk'ako guhumbya. Mu gihe gito kubera ubuhigi, umubare wazo waragabanutse cyane. Mbere y'ubuhigi bwazikorewe, abahanga baragereranyije bavuga ko zari ziri hari nyinshi cyane. Ariko uyu munsi umubare wazo wabaye muto cyane ugereranyije n'uwabayeho mbere. Nubwo ubuhigi buzikorerwa bwagabanyijwe cyane mu bihugu byinshi, ziracyahura n'ibindi bibazo. Ubwato bunini bushobora kuzikubita, imitego y'uburobyi ishobora kuzifata, n'ihindagurika ry'ikirere rishobora guhindura aho kiriri ziba n'ubwinshi bwazo. Nimba kiriri zigabanutse rero, bivuze ko na Blue Whales zibura ibyo kurya, zikagenda zigabanuka gutyo kubera ibura ry'ifunguro. Hari ikintu gitangaje cyane. Iyi nyamaswa ifite uruhare runini mu ruhererekane rw'ubuzima bwo mu nyanja. Ifasha ubuzima bwo mu nyanja biciye mu kurya, mu kugenda no gusohora ibisigarizwa by'ibyo iba yariye. Ifasha kugarura intungamubiri mu mazi. Izo ntungamubiri zifasha phytoplankton gukura, kandi phytoplankton ifite uruhare runini mu kwinjiza umwuka mubi igasohora umwuka mwiza. Bivuze ko yinjiza carbon dioxide igasohora oxygen. Bityo Blue Whale nubwo ari inyamaswa gusa, ifite uruhare runini mu ruhererekane rw'ubuzima bwo mu nyanja. Tugaruke ku kibazo cyacu cya mbere. Ese niyo nyamaswa nini kurusha izindi zose zigeze kubaho? Kugeza uyu munsi nta bimenyetso bigaragaza ko habaye inyamaswa nini cyane yigeze kuruta Blue Whale mu buremere. Haba dinosaur na Argentinosaurus n'izindi, nta nimwe yigeze kugaragaza ubunini kurusha ubwa Blue Whale. Uko niko abahanga n'abashakashatsi bavuga. Iyo urebye Blue Whale ntuba ubonye inyamaswa nini gusa, ahubwo uba urebye igitangaza cy'inkuru y'ubwihindurize bw'ubuzima. Abasekuruza bayo bagendaga ku butaka, bakinjira mu mazi, bakagera aho batakaza amaguru y'inyuma agahinduka umurizo, amaboko yabo akaba amababa yo koga, kandi nyuma y'imyaka miliyoni nyinshi bakaza kuvamo ikiremwa kinini kurusha ikindi cyose tuzi. Ariko nubwo Blue Whale ifite ingano n'imbaraga biteye ubwoba, ejo hazaza hayo haracyashingiye ku muntu, biciye mu kurinda inyanja, kugabanya kuyihumanya, kurinda inyamaswa zo mu nyanja. Si ukurinda Blue Whale gusa, ni ukurinda urusobe rw'ubuzima rufasha n'abantu kubaho. Ese wowe ni igiki cyagutangaje cyane kuri iyi nyamaswa? Andika igitekerezo cyawe muri comment. Jya ukomeza kureba isi mu buryo butandukanye. Ntimukibagirwe kugaruka kutwumva.
mukande kuri subscribe abatarabikora kugira ngo ibiganiro byacu bizaze bibageraho ku buryo bwihuse, kandi mwibuke kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu nka Facebook, TikTok, Instagram ndetse na X. Hose dukoresha Hunter Park. Munasure website yacu isheja.com.